ntabwo umuntu yapfuye by'uburwayi ahubwo we yishwe n'abagizi ba nabi tutazi abari bo uretse ko Imana ari ibaze twese twakomeza kwihangana kandi tukamenya ko urugomo rurahari kandi ntabwo ari byiza ubwo rero ababikoze nabo Uwiteka arimo kubareba kuko twe ntabwo tubazi Ni mu muhango wo gusezera bwa nyuma Mugwaneza Faustin wari utuye mu mudugudu wa Shiru mu kagari ka Bumba akaba ari mu murenge wa Muyongo mu karere ka Gakenya ku ruhande rwa bamwe mu baturage batabaye ndetse bo hafi mu muryango wa nyakwigendera bavuga ko Mugwaneza Faustin yazize abagizi ba nabi bamutangiriye bakamwica urw'agashinyaguro gusa ngo bizeye ko ubutabera buzakora akazi kabwo ngo ubundi abo bagizi ba nabi bakaba batabwa muri yombi byanze bikaba ngombwa ko nabaje nyuma tuzo tukwicucika kandi n'umuzi ibibazo dufite muri ibi bihe bya kiriya cyorezo ariko nta kundi twari kubigenza murakoze babona iyo umuntu afite umuryango kandi ntabwo nakumira abantu ngo nibagende kuko twababwiye ko ari abantu 30 ariko namwe muri abantu gukumira abantu ntabwo bishoboka kandi ntabwo nashyiraho inkoni ntabwo washyiraho inkoni ese nk'ikibazo nk'iki kibaye hejuru y'ikibazo cy'icyorezo cyugarije igihugu muri rusange hakagira igikorwa nk'icyo abantu bakaza ari benshi nta mpungenge batera nko mu mudugudu wanyu kuko haba haje abantu benshi baturutse hirya no hino mu gihugu kandi cyane cyane ko ntabwo mumbuzi niba nta ndwara bafite ubwo twe ntabwo turi imana wenda gishobora no kuboneka ariko kubasha bw'imana hano icyaboneka imana ibihari inyandiko baduhaye ntabwo tujya dufungura inyandiko ya polisi bambe y'ibitaro ifungurwa na polisi ubwo rero izagenda ejo ubwo abanyamuryango bazayijyana kuri ribo njyewe ntabwo namenya ko abamugira nabi bashobora kuzagaragara ariko imana ifite ibyo ikora imana ishobora kuzabagaragaza bakabagaragara kuko njyewe inzego ziracyari mu iperereza njye nta kindi nashyiraho Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yanashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muyongwe Bwana Ntezirizaza Faustin anashimangira ku rwego rw'ubugenzacyaha RIBO bwatangiye iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera murakoze cyane nibyo koko Mugwaneza Faustin ejo yasanzwe yitabye Imana hafi ku kiraro kiduhuza n'umurenge wa Muhondo inzego duhamagara inzego zibishinzwe iperereza ziraza zikora iperereza kugeza ubu ngubu turacyategereje ibizava mu iperereza nta bugizi bwa nabi busanzwe muri uyu murenge n'umutekano umeze neza n'abaturage bameze neza natwe ibi ngibi byaratunguranye ko abaturage batubwira ko kuri kiriya kiraro bahora bahagirira impungenge ko bashobora kuba bahagirirwa nabi n'ubusanzwe mbo byaba ari wenda ari ubwoba ntazi icyo bushingiyeho ariko mu by'ukuri si ibyo kuko mu gihe cyose mazanga nta n'umuntu nigeze numva wahamburiwe ubwo rero kuba babivuga ngo basanzwe hari nta hari kuba hagirirwa abantu bahagirirwa nabi ntabwo ari byo icyo nabivugaho ni uko inzego zishinzwe gukora iperereza ariko ntabwo bivuze kuba tugikora iperereza cyangwa se inzego zibishinzwe zigikora iperereza ntabwo bivuze yuko birarangira igihe cyose byamenyekanira ariko hagati aho ngaho kugeza iyi saha hari abakekwa bari mu nzego zishinzwe iperereza ubwo baracyabakoraho iperereza niyo mpamvu mvuga ngo ibizavamo bizamenyekana ku kuba abitabiriye itabaro bahabanye n'icyo amabwiriza asaba ko abagomba kujya ku itabaro batagomba kurenga 30 mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 Faustin nabyo yabisobanuye muri aya magambo ubundi muri iki gihe cya COVID ibikorwa byose bigomba gukorwa hubahirijwe amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID nangaha rero n'ubumwe abaturage bari baje ariko twe twatanze amabwiriza asabwa yuko haza abantu 30 ariko abaturage nk'uko mubizi hari ababyumva n'abagorana kubyumva ariko kugeza ubu ngubu icyo twakagombye icyo tugomba kuba twagikoze kuri aya makuru barayazi nabo ubwabo barabizi iyo umurebye ukamubwira ukamwegera ubona ko nawe ubwe afite azi yuko ari mu ikosa runaka yakoze ariko kubimenya byo barabizi
twanaraye dutanze itangazo turabimenyekanisha ko ari abantu 30 ariko ko babibonye hari n'abaturage bavyongiyo bakaza kandi bazi yuko nabujijwe ni nkuko ugenda kasanga ari umuturage udafite agapfukamunwa yakabitse kandi aziko agafite kagomba kukambara ibyo ntago yavuze ko atabizi ahubwo yavuze ko ibyanye n'ibyo gukomeza guhozaho kwigisha kugira ngo abaturage bashe kumva ko bagomba kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID mu bikorwa ibyo ari byo byose baba barimo gukora bivuze ko agapfukamunwa ni kimwe mu byo nendaga kukubaza n'ubusanzwe tuzi ko hirya n'ino naho twagiye dutambuka hari gahunda yo gukangurira abantu bose kwambara agapfukamunwa udafite agapfukamunwa akabasha kugira ahantu yicazwa cyangwa se ubujyanama bw'uburyo agapfukamunwa ibyiza byako cyangwa se kukabasha kumurinda kwandura COVID-19 ese kuba batabyubahiriza kandi mwarababwiye ntabwo bituma bigaragaza ko hari impungenge mwagira n'ibikorwa by'iterambere mwajya muhamagara ibibazo oya ntabwo ariko bimeze buriya navuga ko COVID ni icyorezo cyane cyane ko abaturage imyumvire yabo ntabwo ihita izamukira rimwe ariko uko mwabibonye mwabonye ko benshi bari badufite banatwambaye kandi batwambaye neza nubwo hatagiye haburamo wenda bake bake batatwambaye cyangwa se batatwambaye nk'uko bikwiriye ariko hirya no hino birahari ikindi rero nabivugaho nuko turigisha pe nabo ngabo batadufite aho tunyuze hose turigisha n'uyu munsi nimugoroba nari mvuye aha ngaha maze kwigisha n'ejo ubundi icyo cyo kwigisha ni uguhozaho tuzakomeza tubigishe dushyiremo imbaraga zose zishoboka kandi ibyo ngibyo ntabwo bivuze yuko kuba batarimo babasha kumva ibyo batabasha kumva neza no kubahiriza amabwiriza ajyanye na COVID ntabwo bivuze yuko ntaho bihuriye no kutitabira gahunda za leta kuko abaturage bahano n'abaturage bitabira gahunda za leta neza n'abaturage beza barumvira ibyo rero ntabwo biduteye impungenge cyane ko abo bakeya nabo batazabasha kugira abo babyumva kandi bakabyumva neza binanyuze mu nzira nziza hamwe n'ubuyobozi bwiza mubasha kugera kuri byinshi mbo hari mbere y'uko kino kirezo cyiza cyangwa se na nyuma yaho hari ibikorwa by'iterambere miyongo n'imwe muri mu mirenge ifite ibikorwa by'iterambere byinshi kuko twabonyemo inganda ari inganda z'ikawa murakoze cyane nibyo koko umuhanda uragoranye ariko ntabwo twabirirekeye iyo ngiyo twarabiteganije kandi ntabwo ibikorwa byose byabera rimwe kandi icyo mbashimira cyo ni uko namwe mubona ko iterambere rihari rirahari amashanyarazi inganda amashuri amavuriro n'ibindi byinshi byiza cyane nk'uko mwabivuze rero ko umuhanda mwabibonye ko umuhanda uyu nguyu turimo aha ngaha utari nyabagendwa cyane akenshi ibi byose mubona byangijwe n'imvura imaze iminsi igwa yangije byinshi cyane tutabasha kurondora ariko byose tubifitiye ingamba nk'uyu muhanda twawushyize muri gahunda y'ibikorwa umwaka utaha guhera umwaka utatangije ubundi mu kwa karindwi turawushyiramo VUP izawukora ni ibirometero 13 kuva imuyongwe ukagenda ukagera aho bita ku kimodoka ugakomeza ukagera hariya duhurira na muyongo kuri kiriya kiraro cya gishanga cya rubiha duhurira n'umurenge wa muhondo aho hose tuzakoraza abagendeka neza kandi icyiza kirimo ni uko muri iyi gahunda ya VUP haba harimo n'ibiraro byose turabikora kuko byose twarabiteganije tuzakora rero ibishoboka byose ndagira ngo ubutaha nimugaruka aha ngaha ntabwo muzamumenya ko ari aha ngaha ikindi rero kuko ibikorwa byose bitajya bigenda bibera rimwe twabanje ku muhanda wa Gisizatare kuko usa naho ari umuhanda uri principal uzwa mu murenge unyura ku buyobozi bw'umurenge ubu turimo turagisoza ubu ngubu ku byo ku kwezi kwarangiye tumaze kubisoza noneho duhita dutangira uyu muhanda nawo kandi uyu muhanda uko mubura niwo muhanda munini dufite unyuze mu murenge hagati twawushyize mu bikorwa rero turawutekereza cyane kandi natwe uratubabaje twabiganiye n'ubuyobozi bw'akarere tubishyira mu bikorwa muri gahunda z'igenamigambi ubu rero ugezweho tugiye kuwukora dufite igikorwa gikomeye cyitwa VUP icyo kizarangiza ikibazo kiri muri uyu muhanda kuko twarabiteganyije n'ibikoresho byose bizakenerwa no ku biraro haba ari amabuye haba ari imicanga haba ari gusa n'ibiraro n'amasima haba no gushyiraho za madiriye n'imbaho byose ku buryo hazaba hagendeka neza nta mpungenge dufite namba rero yuko imvura iri bwizajya kugaruka izasanga uyu muhanda ikoze neza n'amarigore n'ibindi byose ku buryo hazaba hakomeje gushimisha kurushaho murakoze cyane kimuri uyu
uyu murenge wa Muyongo yagaragaye ikibazo cy'ubucucike bw'abantu mu gihe bagiye kwitabaro kubera yuko ahenshi yakunze kugaragara bino bibazo cyane cyane mu bice by'ibyaro ngo bitewe n'urukundo baba bakunze ubavuyemo kandi bakimukunze bakumva ko kutamuherekeza nabwo ubwabyo ngo ari bibashengura umutima. Gusa abo muri uyu murenge wa Muyongwe abenshi mu bwiganze bw'abari batabaye bari bambaye udupfukamunwa nubwo abake muri bo ntatwo bari bambaye. Ibwiriza rya Minisiteri y'ubuzima ndetse n'izindi nzego rivuga ko abajya kwitabaro batagomba kurenza 30 kandi nabwo hagakurikizwa ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Ni inkuru ya Eric Nshimiyimana mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi mu murenge wa Muyongwe mu karere ka Gakenya mu majyaruguru y'u Rwanda ku bwa BTN TV.